Yanyemereye. Ahubwo dushimire tuzanye umugore wawe. Mwese ubundi mukivanyeho iki ngiki? Uyu mugabo Uzanye umugore wawe. anyemereye inzoga. Yavuze ngo uyu munsi nkubure iby'iwanyu. Uburenze. Ntago nkushaka uyu munsi. Kandi yatubwiye ko ari wowe Umve. ufura mani, ukanateka ukunoza n'abana. Ngaho namwe munyumvire mwa bagabo mwe. Ndi kubona uri n'umugabo, ndebera nk'umugore wawe, uri kunyumva? Umugore wawe ugiye ukorera amafaranga ukayamuhereza ngo akemure ibibazo byo mu rugo, uri kunyumva neza? Ziba, ceceka vuba. Ahubwo ariko kumubaza imyenda yagusigiye wayifuze. Imyenda njye se nzajya nkora akazi kiwe yagiye Imyenda kunywa? Imyenda yagize. Imyenda namusigiye, imyenda yo gufura yayi. Mbwira ukuntu njye nzajya nkora akazi kawe, akazi kawe wagiye gusinda. Ibi ni ibiki uri kunywa ubundi? Ibi ni ibiki? Ibi ntabwo ari byo baciye ejo bundi? Ko mperuka mama Ngaho ndebera nawe, ndebera amafaranga yose mba namuhaye, mba navuye gukorera nayavunikiye, ukajya kuyanywera ibi bintu, ukajya kuyanywera ibi bintu. Kuri ikigoryi. Uyu munsi uri kunyumva neza? Uri kunyumva? Uyu munsi sinkushaka. Kamara. Hanyuma nawe rero genda, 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 ntabwo nkushaka, genda ugire. Kameramani, uramushaka iki? Ariko se njyewe mumbabarire mumbwire nawe. Muzaniye Uyu munsi madamu. ntabwo urwinjiramo. Muzaniye madamu wawe. Ntabwo None winkora. utawe. Urankora. Yewe, ndi kwishakira. Ntabwo ari njye wakubwiye ngo ube ikigoryi ku buryo ukorera amafaranga ntiwigurire. Ariko Mana yanjye, ariko njyewe wigeze ubona nk'ibi bintu? Njyewe ibi ngibi ubundi si ibi ni ibiki? Ubera ikigoryi kuba. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Uyu munsi ntabwo nkushaka, njyewe ntabwo nkushaka ahangaha. Ugenda iwanyu. Ugiye Abandi. kumwirukana mani. Ndamwirukana, ndamwirukana, ndamwirukana. Hano ni iwanjye. Oya. Abagore b'iki Reka, ubundi abagore b'iki gihe niko basigaye bameze kweli. Shaka ibiryo njyewe. Ibiryo se watetse? Watetse? Wewe. Watetse? Watetse. Ko mbihaha nkabishyira hano mu nzu, ntabwo ari hanze nkabyitekera. Oya, kameramani wanjye mureke, genda kwishakira views. Nkuzaniye umugore wawe musaziriya mu rutoki. Arimo kumbaza Yasinze. ibiryo, arimo kumbaza ibiryo ko mbihaha nkabishyira hano mu nzu. Si njyewe mva mu kazi nkabyitekera. Urayikurikirane ntuzibagirwe. Sabiranye TV Show ya mbere irahebuje. Ninde se wababwiye ko kunywa inzoga ari icyaha? Barababeshye. Njyewe inzoga nzayinywa paka sima imeneke. Aha hanze mana yawe we! Ah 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 ah, icupa ryanjye riramenetse se? Ah ah ah, inzoga yanjye irimo. Ca ndakunywa nubwo n'icupa ryameneka ka gihumbi, njye ndayinywa. Ariko reka mbanze nsirike icyaka. Mambo we, uraryoha kabisa, iraryoha pe! Icupa se ntirimenetse? Ntibabibonye se? Ariko nta yandi mahitamo, ndapfa kuyiminina nyinywe pe. Ah, umuntu uhemukira mambo bari kuzimena, nzazinywa paka. Ah, uriya mugabo azajya akora nanjye nywe, akore nywe, akore nywe. Ah, baby, akore nywe, akore nywe. Ibyo se ni ibiki? Ah, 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 ah. Iyi nzoga nzayinywa, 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 nzayinywa. Ngo bari kuzimena, barazimena se bazishaka iki? Ninde wa ahaha? Icupa niyo shumi yanyine nizera walahi. Kiriya kigabo ngo ibyo birakireba, nagisigiye imyenda, nisanga kitayifuze njyewe uraba babiri. Iriya myenda namusigiye, nasanga yogeje abana, yakoropye, yanatetse, njyewe Marisalina ngende ndye, ibindi n'ibindeba. Ubuzima ni butoshye, njyewe nta kizambuza kunywa inzoga uko byagenda kose. Reka reka. Ndagerayo hano, ndagerayo ubu ngubu noneho. Inzira iri hehe? Ko ntari kubona inzira bayimuye? Banze inzira bayimuye kabisa. Noneho aha ni mu rutoki kandi habaga inzira, umuhanda wari uhari wagiye bawimuye. Ninde wimuye iyi nzira? Uwamonyereka gusa nkakwereka. Sha, umuntu wimuye ino nzira njyewe, njye nawe turebane. Ni mwebwe mwimuye iyi nzira mwa? Ni bande bimuye inzira riri aha ngaha? Ninde? Ndi kubabaza mumbwire, kaburimbo yarira yagiye he? Njyewe ndabiyamye, ntashye iwanjye. Umugabo wanjye azajya akora amafaranga nyanywere, nongere nyanywere, nyanywere. Biriya bigabo birasengera wara kambaza wongere nice icyaka. Mambo, ntabwo naguhemukira nk'uko baguhemukiye, njye ntabwo nagutera ibuye. Reka ngusomesha. Ehe, ni mambo kabisa. Uracyari wa wundi, ntuzigera unahinduka. Kamanze ni kanda kamwa shurure ngiye kurya ubu rwabo rwose kabisa. Ese kugira ngo akore imbatate ndamwica pe, akorahira rwaje kare. Yewe ndamuhebya nyina waraye. None se banteze imisozi, niba ubonye se banteze imisozi ahantu hari hari kaburimbo hameze neza, bashyize imisozi. Imana, mufate imisozi, ngiye munege imisozi ngo ni uko nanyweye icupa ryanjye. Mwiriwe. Hirirwa ku ngoyi, urambaza iki wowe? Wowe urambaza iki niriranywe nawe? Kumubona mwanezerewe. Kugira ngo se mere gutya ni uruhe ruhare wabigizemo? Ndakwiye. Ntabwo rwose. Uri gutaha he? Harakureba se, unyura se. Reka nimba ufite amafaranga njye ukangurira icupa nkanywa. Haguruka. Ibindi byo. Wahaguruka nze kuri kugura. Ungurira icupa? Ufite amafaranga? Ndayafite pe. Njyewe umbeshya icupa ni ukuri Ariko kwemana njyewe ariko natarira ndari kugura ariko kurangiza mugejeje mu rugo. Mu rugo iwanjye se? Yego. Mu rugo mfite akagabo k'akabwa, ngomba kugenda nkabanza nkagakosora njyewe, niko nkora. Umugabo wawe kumwita imbwa koko? Birakureba se? Hmm? Vuga nimba ngiye ungurira icupa Icupa nkwereke. ndari kugurira, ngwino tugende. Haguruka tugende. Urangurira icupa? Ndakugurira. Urangurira icupa? Ndari kugurira pe. Wagiye nimba ungurira icupa. Ariko abantu njyewe mfite ikibazo. Oya, ngwino. Abantu banteza imisozi. Oya, ngwino, ngwino, icupa ndari Abantu kugurira. b'inaha bose Urashaka kwazamuka ubu? baranyanga ngo ni uko Oya, zamuka, ngo mba ninywera icupa ryanjye nkaho mba naribavomye. Ngwino. Ndari kugurira, ngwino. Urangurira icupa? Icupa ndari kugurira pe. Njyewe reka nkubwire, njyewe Mariceline utangura icupa aranakwica. Oya, ngwino, ngwino, ndari kugurira rwose. Ubimenye Ndari neza. kugurira. Iryo Nushaka nabi ndayakugurira. Ngwino tugende unyereke mu rugo. Tunaganire mu rugo, ndari kugurira Si iwanjye haba akabari, ubundi uranjyana iwanjye haba akabari, rero tugende mu kabari. Hmm? Tugende mu kabari nimba ushaka kungurira inzoga, iwanjye nta kabari kabayo. Impamvu ni uko mbona umenga wanezerewe cyane. Ni uruhe ruhare waba wabigizemo kugira ngo ungire neza? Oya, ngwino ndarikugurira, ngwino ndarikugurira. Ah. Tugende, tugende. Wimfataho. Kamera. Wimfataho, wimfataho wa mugabo. Uyu muntu yakize, N'uwo man. wangurira Yasinze. inzoga no. Ego, turi gushaka views, ariko nanone urabona byabaye. Nako mfataho banza byari iby'ingenzi, ariko nawe ya ntabwo wafataho gutya uko wiboneye, nta nzoga wanguriye. Ngwino tugende, ngwino tugende nkugurire icupa. Ngwino nkugurire. Njyewe umugabo wanjye Ngwino tugende nkugurire icupa. Namusigiye imyenda ngakura, ndamubwira ngo yoze abana. Umugabo wawe niwe usigaye ufura imyenda? Akanoza Agomba n'abana. no guteka nkarya. Ariko abagore mwabaye gute? Kandi Abagore muri ino agakorera minsi. amafaranga kama nkajya kunywera. Abagore muri ino minsi mwabaye gute? Byose bikureba he? Eh? Abagore bo muri MS mwaraye. Tugende, tugende, tugende tugende mugeze mu rugo mpite nkugurira icupa, ariko. Urangurira inzoga ebyiri. Ngwino ngucure. Ujyanye hari. Oya, ngwino ngucure, ndakugurira icupa, ariko nagucuye. Cyangwa ugiye kunyica? Oya, ntabwo nakwica, ntabwo nakwica, ndagucura pe ngugeze iwawe, uranyereka iwawe nyine. Ndahibuka se, ariko uko Ntabwo wibuka. byasa kose ndahibuka. Mwabana uyu mumama muramuzi? Byarasa ngenda bisa. Ntawe muzi? Iwanyu murahazi? Ntabwo muturanye? Iwanjye ni hehe? Munyereke. Muturanye. Uyu mumama ntabwo muzi? Ntabwo muzi? Nawe ntabwo muzi, eh? Ntabwo muzi ahantu atuye? Mwebwe ndabazi se. Eh? Reka nibareze uno mukobwa mukuru. Uyu mumama uzi ahantu atuye? Urahazi? Atuye he? Ateye ruguru iriya. Reka ngwino hano, wowe Uri ngwino hano. kuyoboza iwanjye se? Uri kuyoboza iwanjye? Eh, ndi kukuyoboza kugira ngo ncure. Ngwino wowe uranyereka sha. Cyangwa ugiye kunyica njyewe? Oya, ntabwo nakwica, ntabwo nakwica rwose. Mukobwa, ngwino uranyereke. Nawe se ubundi ngufitiye ideni wa mugabo. Oya, ngomba kugutura, nicyo Nawe tuberewe- izo nishyura se? Nicyo tubereweho. Hmm? Ure. Njyewe urangurira Mukobwa, inzoga. ngwino uhanyereke, ngwino uhanyereke. Nizere ko njyewe ngurira Ati hano- inzoga. ati hano ya hafi. Muri busa. Eh? Hano. Ahagana he? Hano hirya. Eh. Yewe, nyobewe iwanjye ko numva urugendo. Urakingura cyangwa ntabwo ukingura? Ibintu ni bibi. Anywereye amafaranga wakoreye ejo yose mwamaze kare. Kingura uko mvuze. Eh, wa mugabo ndamubonye sha. Cameraman. Ya mafaranga yose ejo wakoreye nayanywereye. Oya, zana iryo cupa, zana iryo cupa rya miti. Ase ubu ngubu noneho ibi ni ibiki ndi kureba? Iyo habanza nyiyungurure. Iki gicupa cyamenetse. Rebe. Umereye. Ase ibi ngibi noneho ni ibiki ari kunywa mukagira Imana? Ariko se byereka nkubwire wa mugabo wa mugore we, ubu ngubu njye nzajya nirirwa nkora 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 nkohereza amafaranga ujya kuyanywera? Ndavuze ngo su ube wowe. Ni njyewe uri kubwira gutya? Ni njyewe uri kubwira gutya? Uyu munsi noneho ntabwo urwinjiramo. Uyu ntabwo urwinjiramo uyu munsi. Utahe ujye iwanyu, uri kunyumva neza? Ahubwo si ibi aba ni bande wazanye? Birasa birakureba, uyu mugabo yanyemereye Ahubwo inzoga. dushimire tuzanye umugore wawe. Mwese ubundi mukivanyeho iki Uyu ngiki? mugabo Uzanye yanyemereye inzoga. Ndavuze ngo uyu munsi nkubure. Ujye iwanyu. Uburenze. Ntago nkushaka uyu munsi. Kandi yatubwiye ko ari wowe Umve. ufura mani ukanateka ukunoza n'abana. Ngaho namwe munyumvire mwa bagabo mwe. Ndi kubona uri n'umugabo, ndebera nk'umugore wawe, uri kunyumva? Umugore wawe ugiye ukorera amafaranga ukayamuhereza ngo akemure ibibazo byo mu rugo, uri kunyumva neza? Ziba ceceka vuba. Ahubwo ari kumubaza imyenda yamusigiye wayifuze. Imyenda njye nzajya nkora akazi kiwe yagiye kunywa. Imyenda yagize. Imyenda namusigiye, imyenda yo gufura yayi. Mbwira ukuntu njye nzajya nkora akazi kawe wagiye gusinda. Ibi ni ibiki uri kunywa ubundi? Ibi ni ibiki? Ibi ntabwo ari byo baciye ejo bundi? Ko mperuka mama Ngaho ndebera nawe, ndebera amafaranga yose mba namuhaye, mba navuye gukorera nayavunikiye, ukajya kuyanywera ibi bintu, ukajya kuyanywera ibi bintu. Kuri ikigoryi. Uyu munsi uri kunyumva neza? Uri kunyumva? Uyu munsi sinkushaka. Hanyuma nawe rero genda, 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 ntabwo nkushaka. Genda ujye wowe uri Oya, we gukorera. uretse bureke kameramani unamushaka yiki? Ariko se njyewe mumbabarire mumbwire na uyu Muzaniye munsi madamu. ntabwo urwinjiramo. Muzaniye madamu wawe. Ntabwo None winkora utawe. urankora. Yewe ndi kwishakira. Ntabwo ari njye wakubwiye ngo ube ikigoryi ku buryo ukora amafaranga ntiwigurire. Ariko mana yanjye, ariko njyewe wigeze ubona nk'ibi bintu? Njyewe ibi ngibi ubundi si ibi ni ibi. Ubera ikigoryi kuba. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Uyu munsi ntabwo nkushaka, njyewe ntabwo nkushaka ahangaha. Ugenda iwanyu Ugiye abantu. kumwirukana mani. Ndamwirukana, ndamwirukana, ndamwirukana. Hano ni iwanjye. Oya. Abagore b'iki ubundi, abagore b'iki gihe niko basigaye bameze kweli. Shaka ibiryo njyewe. Ibi rwose watetse, watetse? Wewe. Watetse? Watetse. Ko mbihaha nkabishyira hano mu nzu, ntabwo ari naza nkabyitekera? Oya, kameramani wanjye mureke, genda kwishakira views. Nkuzaniye umugore wawe musafiriya mu rutoki. Arimo kumbaza ibiryo, arimo kumbaza ibiryo, ko mbihaha nkabishyira hano mu nzu. Si njyewe mva mu kazi nkabyitekera, yagiye kunywa ibi bintu by'ibiyoga. Areka kubaza ngo imyenda yagusigaye wayifuze. Wankuye Imyenda se, imyenda iwacu. njyewe- Wankuye iwacu. Ntabwo nzajya nkora akazi kiwe yagiye mu bagabo. Iwacu ntabwo najyaga. Icyo kigoryi cy'umugore kiri gusakuza. Umaze kunanira wowe, umaze kunanira. Ngaho namwe abasabati. Ariko mani wowe uri inganzwa mu rugo ariko. Gihorere wa mugabo. Umenye iby'iwawe, ndakwiyemye. Uyu mugore usanzwe uzi yuko ari umusinzi. Ni umusinzi kandi. Nyasinda sindira yawe cyangwa. Tumusanze iriya hepfo mu rutoki igena kameramani kwari. Wowe namwe mujye mumwumvira. Y'umugabo Twese wanjye. turigenda tugiye ahantu. Reba ukuntu umugabo wangana, agahinda karamwishe. Genda ubanza wite kuri izo ndahekana zawe wanjye. Twari twigendeye ahantu tugiye kwitangira amakuru. Uko kimeze ikigore kibi gusa. Yewe. Uri ikigoryi kera gusomye abantu. Mvanaho ibyo bintu byawe, byawe ibyo bintu mvanaho. Njyewe ndavuze ngo uyu munsi ntabwo nkushaka ahangaha. Utumye Uri kunyumva? kibungo imeneka n'iyi ndayikomba. Mwana nyagasani. Ariko ndebera nyine ubusazi ahantu bugeze. Uyu mugore afite umudayimoni w'inzoga. Afite Ariko ubundi uruzuye, ndebera nk'ibintu bwa kiba kiri kuba ubundi Inshako ziragwira cyo. Nk'ubu ngubu nkawe mana kuko Ariko wandetse wa mugabo nkinywera icupa mu ariko mahoro. ubu ngubu nk'ubu ngubu ndebera. Njye mba natuje. Mpereza hano, mpereza hano. Mutagwana, mutagwana. Hujya, ubu ngubu ibi ni ibiki yakomeje kunywa? Ndebera uko byamugize nawe. Ibyo se birakureba? Ubundi ugira ubwonko bwibutse. Nakubwiye mani uvuga yewe. Ese bamani intonganya ya buri munsi. Nawe genda, uri gukamera ibi. Ahorana inzoga. Kameramani wanjye muhorere. Ndabona ukuntu uba waneje abantu b'abaturanyi bose. Ndebera nawe, ubundi ugira ubwenge. Uyu muntu ashinzwe iki se? Njye ntabwo ndi umunyamakuru, ndi umukinnyi wa filime. Sheri, uyu muntu ashinzwe iki? Utongera kunkora. Tumwirukane noneho atawe. Umugore asanzwe asinda gukomeye. Arasinda ahubwo. Ndavuze ngo akira, akira, akira. Nibikize imitwaro uri Akira. kumesesha imitwaro Yesu yanyirukanye. Akira, akira, genda. Yesu yantumye. Ntabwo mushaka. Ese mani uramwirukanye? Ndamwirukanye, ndamwirukanye. Yewe. Ntabwo Yesu nkeneye yantumye. umve kwanza, ngize n'amahirwe no kuba ngize n'amahirwe kuba mukize hano. Abaturanyi mani inama bagiriye mani. Umva. Bahoze tubagira inama banze Ufite kumva. iwawe. Uyu nguyu ntiyareka inzoga n'umugabo we Ariko- yiyakiriye Ufite iwawe. Ngize n'amahirwe kuba mugeze ahangaha, wenda muzamvuganira bigereyo. Narahamagaye ntako ntagize, uri kunyumva? Abantu Wagaruka ariko. Wagaruka tuvugane. Amvira hagende, ntago mukeneye. Amvira, amvira. Uyu musinzi niyicare hano. Icara aha ngaha. Amvira. Wowe urinda wo kunyicaza mu rugo iwanjye? Icara hano tuvugane ariko. Nafata igikapu cye agende. None se ko Nafata bagiye igikapu. kukwirukana? Nafata None igikapu sema, cye. Yesu nimba yaranuye iyi mitwaro yose yari indi ku mutwe. Giheke rwose, giheke. Ariko musore, reka mani utamwicire, reka utamubura. Ushaka kumenera inzoga? Utamuvuna mani. Mujyane namwe, mujyane. Arimo aranagwa mu mureka. Nimujyane. Aho kugira ngo Ariko subizaho iki gikapu mani. Zana aka gatebe aho ngaho tete tuganire jye nawe. Tuganire iki? Njyewe reba igihe nahereye mpamagara umuntu yarananiye. Byose amaze kuvuga mu kanya yuko n'ubundi ari wowe ufura mu rugo, ari wowe uteka. Ngaho sabyivugiye. Njyewe umuntu w'umugabo nabihoramo. Ubu icyo wariye kitagosoye kigusizemo none aka kanya twakubonye. Byihorere nawe, ndi kubona uri umuntu w'umugabo, nawe uzabibona, nawe uzabibona. Ubu icyo wariye Banza, reka kitagosoye. Reka nze. Zana agatebe aho ngaho. Reka nze. Utanarwinjiramo uyu munsi, ntabwo rwinjiramo. Abakwinjiramo. Ntabwo rwinjiramo. Shaka ibiryo. Ahubwo yaragukubita Niko, madam. kuri ice, ntabwo Ntabwo ushobora guca bugufi umugabo wawe ngo akubabarire ba. Namugezane. Nyine se Ntabwo wasinze rwinjiramo uyu urarengeye. munsi. Mubwiramo ibiryo. Uriko uranamwita ngo ni imbwa ni iki? None se umuntu w'umugabo Kandi umusanze mu rugo. Nyine umva nkubwire. Ubwo se ari wowe wasinze nawe dusanze atasinze, ubwo se Wanyemereye inzoga, inzoga yanjye wanyemereye. Ngaho nyumvira, ubu uracyakeneye no kunywa ibindi biyoga? Umva se. Ndayikugurira. Aho ubundi ibiyoga bigufasha iki mu buzima bwawe ko? Niba ashobora kugenda agakorera ibinote by'100,000, akabizana byose akabimena, Ahubwo niyo aba yaramuroze. nabashe kwiguriramo n'icupa. Niko mugabo. Mbure kugura Niko icupa. mugabo. Nanjye mbure kugura icupa uzi iwacu. Wowe umugore wawe yatubwiye ngo ni wowe ufura, ngo ni wowe uteka, ni wowe woza abana, niko bimeze? Ni njyewe ubikora rwose. Eh? Ni njyewe ubikora, undebere nawe. Ubwo noneho wari ikitagosoye. Sha, sinzi nanjye nuko mbibona. Namwe mujye mundeba. Indaramabuno, bamuhaye indaramabuno. Inderamabuno. Kwanza reka mbanze nkuzanira agatebe. Ni agatebe na mama nawe tuganire. Umwana ntabwo byemeye ko tumushyira muri kamera. None uwo mwana wanjye atambaho nyine, ubwo nimba mushaka amakuru yanjye muragira muramureka ndamufata gutya nyine simumushyiremo. Ariko ntuze kumugaragaza mu maso, ntabwo tugomba yuko yagaragara mu maso. Umva nkubwire mugabo, shaka ibiryo. Niko, uyu mugore wawe yaguhaye akagikumba? Niba ari akamaye sibyo, ngenda bizi. Cyane ukanywa ibyuma uri umugore. Umva nkubwire, njyewe ubuzima bwanjye nakuriyemo Yewe, mu umugore cyaha. wawe arakwaye. Uri kumva? Byihorere. Njyewe Bihorere wa iwacu muntu. bavunuraga amabuni y'umunani y'urwagwa, uri kumva? Amabuni 8 njyewe nkayicara yose nkayanywa karinda. Ahubwo ni ngombwa. Yewe, Mufitanye abana bangahe? ufitanye abana batatu. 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 Arabeshya, dufitanye babiri, uwundi ni uwo yibyariye hanze. Ngaho da. Njyewe nta muntu, njyewe dufitanye abana babiri. Yanabyibagiwe. Babiri. Yego. Yewe, urabona None se kakwirukanye ubu ngubu urabigenza ute? Nagenda rwose, uyu munsi ntabwo mushaka. Ndamukunda, akorera ibinote byinshi. Yego, kuba nkorera ibinote byinshi nyine, nkorera ibyo kujya kunywera. Arabiguhereza nawe ukajya kwinywera. Akorera ibinoti byinshi ukajya kwinywera. Yego. Ubundi nawe aje akajya gukora. Ese ubundi watetse? Umuceri. Watetse? Umugabo yatetse, ahubwo nshaka ibiryo mubwira mubwire njyewe amire. Umugaburira umugore wawe sha. Ndamugaburira se yatetse? Eh? Yatetse ko mbihaha nkabishyira hano mu nzu, ntabwo mva mu kazi Nese nkaza wowe wakora nkabyitekera. iki? Wowe una Kandi Uyu munsi noneho nta n'ibyo nagutekeye, genda ujye guteka. Ariko wafuze ya myenda byibura wayifuze. Reka nigendere, umugabo wanjye atantanga muri runo rubanza. Mada uragiye. Reka nigendere ibyo bintu. Kiriya kigore cyeke kigenda ni ikigo Mbere ntabwo mugabo. kizi no Sibyo? kunywa inzoga. Yewe nk'umuntu nyene wari uko wigendera ugiye kwishakira amakuru muri quartier. Urumva? Mhm. Yewe, urabona umugore wawe uramwirukanye, siko bimeze? Ndamwirukanye. Oya, ntabwo Ntagende. uri bumwirukane. Ndamwirukanye. Ntabwo wakwirukana umuntu wasinze Umugabo gutya. wanjye njye namufata. Ikintu kigiye kubaho, reka nkubwire, sibyo? Reka nkubwire ikintu kigiye kubaho. Fata biriya bintu warosoranye. Ntabyo mfashe, ntabyo mfashe, ndamwirukanye. Nahubwo nagize n'amahirwe no kuba mwageze aha Nta ngaha. yandi mafaranga ufite ngo banze? Naragowe, naragowe, ntabwo nakemera rero ibi bintu mureba. Nshaka kunywa kiwingo, wapi mambo ako nayo sinayemukire ko. Mpamvu wayihaze. Mamba. Ya. Jini wayibonye, iyo ni igisimba ndagasimba bayita intare. Ngoki iyo ni iki? Iyo ni iki? Umva, ntagasura umunyamakuru. Dore ibi bintu ejo bundi barabiciye, ariko ahubwo mugombe n'umuntu amenye aha hantu ibi Rero bintu biri. Umusore, reka nkubwize ukuri mugabo, sibyo? Uyu mudamu urabona yasinze, rero tumusanze iriya mu rutoki, twari twigendera na kameramani tugiye kwishakira amakuru iriya z'abatsinze. Hmm? Wanyemereye inzoga? Inzoga nayikwemereye, ariko ntabwo ntibikugure nonaha kuko wasinze. Nzagaruka mbasure wowe n'umugabo wawe. Soma no kuri iyi ngiyi. Oya, ntabwo jyewe nzanywa. Soma no kuri iyi wumve. Nzana nsome, nizana aka gapfunyika. Ah, atayemo amafi. Oya, zana nkwe, zana. Ndabazi icyaka muba mwibetse. Mugabo rero, reka nkubwize ukuri, fata umugore wawe umwinjize mu nzu, sibyo? Hanyuma jye nzagaruka mbaganirize. Nta yindi nzoga? Urumva? Kuri Yesu. Kuvuga buriya ntabwo wahita ufata imyanzuro ubu ngubu. Umugore wamufatira imyanzuro imbere yacu kandi utayifashe mbere, kubera ko wabonye kamera ugahita ufata imyanzuro, man. Oya, Umugore none kuvuga se yuko n'ubundi usanzwe ufura ugateka ukagira Sabikora. Kubera uramufatira imyanzuro kubera ko ubonye kamera. Ndakubeshya se, man? Ntusanzwe ubikora se? Ndakwemera. Mbese niba mbikora ubu ngubu ntago ndambiwe. Nshaka- Ibi ngibi nabihoramo kugeza ryari? Ibi nabihoramo kugeza ryari? Bwira nawe. Bivuze yuko igiti yaguhaye kirangiye none. Ubwo niba yarakimpaye kirarangiye, kirarangiye, nta 50,000 nigire kunywa. 50,000. Nsize mu kabari hashyushye, man. Nsize ngiye akabari gashyushye mu bya ibihumbi 50. Ngo n'ayandi ujye kunywera. Umva rero, fata umugore wawe, sibyo? Sha. Fata umugore wawe umujyane mu nzu, urabona yasinze. Hanyuma ibisigaye njye nzagaruka mbaganirize. Noneho ntabwo uzi ibigi Sibyo? by'ibigabo twari turi kumwe wala. Ay, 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 ay. None. Ngaho nyumvira nawe. Oya, nyumvira. Erega man. Bamukomaguye nyine, ese mureke. Nyumvira. Wewe mu buriri, erega nta kintu ushoboye. Umeze kuba ko nta kintu ushoboye mu buriri. Agahinda se nagatura nde, man, nimba no mu buriri? Nta kundi, ihangane, man. Ukuntu uba Nawe wimereye. niba nyine Wabaye imbwa, uba mbwa hose. Aho ntabivuze ku mugaragaro mubyiyumvira. Ubu imbwa yakongera gutunga umugore? Reka reka, natahe ijya iwabo. Wabaye imbwa, uba imbwa hose. Natahe. Mu buriri uri imbwa, kunywa icupa uri imbwa, icyo uzi ni ugufura, koza Ubu je ibyombo, kamera je gutekera ubu abana. numiwe, man, je numiwe. Umva si imyenda yanjye irafuze yose. Ah, niwe mugurira n'amakariso, man. Sha, wabiretse wa mugabo. Unamenya ko itabwira umugeya. Abagabo twaragowe kabisa. Namukubita agashyu. Ariko man, urabona uyu mudamu wawe aragize, sibyo? Ah, urabona yasinze, ntabwo wamufatiye imyanzuro none ahangaha muhagurutse. Weho ko wagomeje kugira uvuga ngo nasinze, nasinze, uzangure njye nasinze mambo. Bahaguruka ujye mu nzu. Noneho na bya bigabo Noneho ngarakwemeye kujya mu nzu, gahaguruka. Urampa amafaranga njyane bya Haguruka ujye mu nzu. Yego. Urampa Yego. amafaranga Kugira njye byorohe, man. kunywera na bya Mubwire ko yego, man, atakomeza. Haguruka ujye mu nzu, amafaranga ndayaguha. Ngiye ko nje kureba. Ndayaguha, genda ujye mu nzu. Nakomeza guteza kwa serera mwami yamwemerere. Awe, guhaguruka se abishoboye? Ya, Ngo uhagurutse. Yuko hano ni iwanjye. Ni iwawe, ni iwawe. Utazamenya. Nzanabasura ariko. Reka noneho ndijyane iwanjye dukuranye. Akira inkweto. Ibyo birakora. Kumiro karaguye. Ariko inzoga yanjye. Subiza mu nzu, man, subiza mu nzu. None njyewe nta muntu ujya mbeshya. Oya, ndayigura, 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 jya mu nzu, ndayigura. N'ikindi gihe ntuzongere. Oya, ndayigura rwose. Niba ziba mwabadayimoni inzoga. Wakorofye nkuramo inkweto se? Eh? Wakorofye. Ah, ubundi se ko umugongo wacitse makoropa, injira n'ubundi, injira. Nkuramo inkweto cyangwa izi? Ntushaka uzihekeye. Ariko ndagukunda rego numpa amafaranga none. Koma narumiwe. Bano bacu rero uyu munsi twari twigendeye.